munsi nje kukubwira ko igihe cy'isarura kigeze. Igihe cy'isarura kirageze. Igihe cy'isarura kirageze. Imana itugirire neza. Imana ije gusarura ibyayo. Icyama ukabyumva. Icyama ukabyumva. Uzi ubwenge niyegera Imana yezwe. Kuko igihe cy'isarura kirageze. Imana ije gusarura ibyeze ndetse n'ibiteze. Ubwira umuntu ufite amahirwe yo kurokoka muri ibi bihe tugiyemo, dusohoyemo bikomeye, bigiye guhitana benshi. Ndagira nkubwire ko ni umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Ni umuntu utifatanije n'abasambanyi muri iki gihe. Dore ubusambanyi bumaze kuba indengakamere, kugeza ubwo umubyeyi asigaye asambanya umwana yibyariye, kugeza ubwo uzakira akaga gateye. Minsi mibije ninde uzayikira? Ni umuntu utari gukurikiza imigambi y'ababi. Uzakira ute kandi ukiri mu mwijima w'ubusambanyi? Uzabapfumu baje no mu nzu y'Imana. Twari tuzi ko abapfumu ari abo hanze, none no mu nzu y'Imana bajemo. Bigira abahanuzi ari abapfumu, bigira abahanuzi ari abarozi. Baza gutekenika mu nzu y'Uwiteka bashakamo indamu. Kuba wambaye iyo kanzu y'ubuhanuzi ntabwo ari cyo kizakurokora. Kuba wambaye iyo kanzu y'ubuvugabutumwa si cyo kizakurokora. Kuba wambaye iyo kanzu y'ubupasitoro ntabwo ari cyo kizakurokora. Ahubwo ikizagukiza, amahirwe azagukiza, nuko uyu munsi ukimara kumva ijwi ry'Uwiteka anije gusarura ibyeze n'ibiteze. Se murumva ibiteze bizajya he? Ibiteze bizajya he? Nirwo rwa rukungu Yesu yavuze. Bakunzi b'ijambo ry'Imana kandi bakunzi b'Umusaraba TV, reka tubasuze kandi turamutse mwese mudukunda kandi mugakurikira ibiganiro byose tunyuza ku Musaraba TV. Ineza y'Imana rero nibane namwe kandi umugisha w'Imana ubomo ndetse n'abanyu bose mu bice bitandukanye mugiye muhereremo mu ntara zitandukanye ku migabane itandukanye. Mwese mukamwumva urumi turi kuvuga, turabasuhuje, turabakunda kandi dushimye Imana ku bwanyu ko mu gihumeka umwuka wazima kandi ushobora kuba urwaye ufite ibibazo bitandukanye. Katubwiye ko hari Imana kandi ibyo ubona bidashoboka uyu munsi kubwo kwizera, kubwo imbaraga z'Imana ejo byakura bikagera neza nk'uko ubyifuza. Bayisabiye rero umugisha w'Imana kandi bahikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ngize umugisha ndimwe na Joseph no tugiye kubana muri kano kanya. Joseph, turakwakiriye. Murakoze cyane. Ni amahoro? Ni amahoro. Meze neza? Ndashima Imana. Twishimiye kubana nawe. Nanjye nishimiye kubabona. Nari maze iminsi ariko Imana iranshoboje. Wari umaze iminsi rwose utaboneka, hashimwe Yesu ugushoboje. Ndamushimye cyane. Amakuru y'iminsi? Amakuru y'iminsi n'ay'iminsi y'imperuka. Ko ibihe uko bigenda bihita ubona ko twinjira mu bihe bikomeye. Ariko mubona iminsi y'imperuka, kandi iminsi y'imperuka twaherekeye twayivuga ngo ni iminsi y'imperuka. Haboneka utuntu tudasanzwe ngo ni iminsi y'imperuka. Iyo minsi y'imperuka izahora iminsi y'imperuka kuva agiye kugeza ryari? Nyine ushobora wowe kutabyumva kubera nyine ugira ngo ibihe birasanzwe, ariko ibihe turimo ntibisanzwe kandi n'abandi barabibona ko bidasanzwe. Ni iki kiro kitabayeho? Ni iki kiro kitabayeho? Gishyashya gihari muri no minsi, ubwo ati kintu ni gishyashya.
nta gishyashya ariko bigenda biba nyine bigaragara ko bigenda bihinduka biba bibi kurushaho. urugero kuko bishobora kuba byarabayeho ariko ibyabayeho ibiri kubaho bikaba biruta ibyabayeho kuba bibi. dushingire ku cyo tuvuga ko ari iminsi y'imperuka. dushingire ku ijambo ry'Imana. ijambo ry'Imana Yesu yaravuze ngo ibimenyetso bizagaragaza ko agiye kugaruka. yarabivuze aravuga ngo mwirinde hatagira ubayobya kuko hazabaho intambara n'impuha zazo. kuva kera zarabaye intambara, hakabaho inzara hamwe na hamwe n'ibishitsi. ibyo aravuga ngo ariko ibyo ntibibahagarike umutima kuko bitazabura kubaho. aravuga ngo hazabaho abahanuzi b'ibinyoma kandi bayobye benshi. aravuga ngo ariko uwihangana akageza imperuka uwo niwe uzakizwa. aravuga ngo abantu bazicana bagambanirane, urukundo rwa benshi ruzakonja. ndagira nkubwire ko mu bihe byashize kubona umugabo warongoye umwana we ntabwo wapfaga kubibona, byagara n'amahano mabi cyane, ariko ubu byabaye ibisanzwe. kubona umuhungu afata mushiki we akamugira umugore ni ibintu tuzi ko bitabagaho, ni n'ikizira muri Bibiliya ngira ngo rabivuga, ariko ubu ni ibintu bisanzwe. narabikora kubera ya minsi nyine y'imperuka twinjiyemo. baziruye ibizira baziruye ibizira. tukujya twumva n'ubwicanyi budasanzwe, umugabo yishe umugore, umugore yishe umugabo, umugabo yishe abana yabyaye. ntabwo twari tubizi nabyo. birerekana iminsi y'imperuka, ni ibintu n'ibyerekana iminsi y'imperuka, byerekana ko Yesu agiye kugaruka. yego. reka tugushime kandi tuguhe ikaze rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, kandi duha n'ikaze abakunzi bacu bose n'abakunda ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kugira ngo babe natwe mu cyo kiganiro. reka tugusabe Joseph usenga Imana, numara gusenga Imana tugeze ubutumwa Imana yashyize ku mutima wawe. ni karibu. Mana Data wa twese, turagushimiye mu izina rya Yesu. tugushimiye ko uduhaye akanya keza ko kuba imbere yawe. turagushimiye, komeza ubane natwe, tugirire neza muri uyu mwanya tugiye kuvuga ijambo ryawe. turasabye ngo umuntu wese utega amatwi akumva ijambo ryawe, mwami reka ahemburwe naryo, kandi umwuka wera azayobore, ari we uyobora iki kiganiro cy'ijambo ryawe, ari we mwami uvuga, twebwe turi ibikoresho, ariko umwuka wera niwe ukora imirimo ikomeye muri twe. turagushimiye kuri kumwe natwe, byose bikorere kwiyubahisha mu izina rya Yesu, amen. karibu. Yesu ashimwe cyane. haleluya. nshimiye Imana ko yongeye kumpa uyu mwanya. uyu mwanya ndawukunda, nkunda umwanya wo kuvugira Imana, wo kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. nshimiye Imana rero ko aka kanya nkabonye. kandi n'abagiye bambwira bati kudaheruka, ko tudaheruka kukumva, ko tutakikubona, byagenze bite. ndagira mbabwire ko Imana niyo igena igihe. bivuze ngo Imana itagutumye ntabwo wagenda, ariko Imana iyo igutumye uragenda. iki rero nicyo gihe Imana yari yashimye kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, tubabwire ubutumwa Imana yaduhaye kubabwira. reka dusome ijambo ry'Imana. turasanga muri Zaburi, ni igitabo abantu b'abakristo bakunda gusoma cyane. Zaburi, turasoma muri Zaburi ya mbere, turasoma igice cyaho cya mbere, cyangwa se Zaburi ya mbere nk'uko mubivuga. duhere ku murongo waho wa mbere. haravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma. icyo azakora cyose kizamubera cyiza. ababi ntibamera batyo,
ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Nicyo gituma ababi bazatsindwa ku munsi w'amateka, n'abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi. Kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, ariko inzira y'ababi izarimbuka. Amen. Yesu atugirire neza cyane. Ubutumwa mfite rero bwubakiye kuri iri jambo ry'Imana. Bibiliya iravuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Uwo ni ufite amahirwe. Kuba waba uri umupasitoro ntabwo ari byo bizaguha amahirwe yo kubona ubwami bw'Imana. Ahubwo Bibiliya iravuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Kuba waba uri umuhanuzi ntabwo ari byo bizaguhesha amahirwe yo kwitwa umwana w'Imana cyangwa se yo kubona ubwami bw'Imana. Ahubwo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Kuba waba uri evangelist, kuba waba uri umuvugabutumwa abantu bemera, ntabwo ari byo bizaguha amahirwe yo kubona ubwami bw'Imana. Ndashaka kubabwira ko twagize amahirwe tubona agakiza, ariko aya mahirwe kugira ngo uyagire, Bibiliya iravuze ngo nuko udakurikiza imigambi y'ababi. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira z'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, ni nayo yibwira ku manywa na nijoro. Uyazahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi, cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo, ibibabi byacyo ntabwo byuma. Icyo azakora cyose ngo kizamubera cyiza. Biravuze ngo ababi ntibamera batyo, ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, ariko inzira y'ababi izarimbuka. Imana itugirire neza. Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi. Birashoboka ko wiyoberanya ukagira ngo inzira urimo ntabwo Uwiteka yizi, ariko nje kukubwira ko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi. Wahanura ukigira umuhanuzi, ugatuburira abantu babesha, ariko inzira y'abakiranutsi Uwiteka arayizi. Imana itugirire neza. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Ariko Imana itugirire neza. Ndagira nkubwire ko ubu abantu bafite amahirwe yo kurokoka bagakira ni abantu barinze imitima yabo gukora ibibi. Ndagira ngo nkwibutse wowe unkurikiye, nkwibutse neza ko nubwo uvuga ngo abahanuzi barahanuye ngo ibyo bahanura hari ukumva ko ari ibyo bibwira cyangwa ari amagambo yabo, ariko ndashaka kukwibutsa ko bigusohoyeho. Ariko umuntu ufite amahirwe yo gukira ni umuntu udakurikiza imigambi y'abantu. Umuntu ufite amahirwe yo kurokoka ibyago bigiye gutera ni umuntu utari gukurikiza imigambi y'abantu, ni umuntu warinze umutima we. Ndagira ngo nkwibutse Abisiraheli, bakwibutse ubigireho. Barimo bava mu gihugu cya Egiputa, Imana yajyaga ibinginga ikababwira ngo nyamara nimugaruka ari nge mugarukira. Ikababwira ngo ibafitiye imbabazi, ariko bakanga imbabazi z'Imana. Ariko habamo abagabo babiri barimo Yosuwa na Kalebu, barinda imitima yabo gukora ibyaha. Nibagendera mu nzira z'ababi,
aba bagabo babiri nusoma Bibiliya uzasanga aribo bageze mu gihugu cy'i Kanani, ariko abandi bose basuzuguye Imana, ntabwo bigeze bakandagira i Kanani mu gihugu. Niyo mpamvu nubwo waba uririmba, ntabwo warusha Miriyamu kuririmba atarageze i Kanani kandi yarahagurutse afite isezerano ryo kujyayo. Niyo waba uhanura ntiwaruta Roni. Roni niwe muhanuzi wa mbere wabayeho. Imana igihe yabwiraga Mose ngo nguhaye Roni nk'umuhanuzi uzajya ahanura akabwira abantu ibyo mubwiye, ariko Roni amaze kutemera kugendera mu byo Imana yamutegetse, amaze gusuzugura Imana agakora ibyo yishakiye, Imana irarahira iravuga ngo umuntu wese wansuzuguye ntabwo azakandagira mu gihugu cy'i Kanani cy'isezerano narahiye ba sekuruza ko nzabaho. Kubera ko atarinze umutima we, kubera ko yifatanije n'abanyabyaha, kubera ko yagendeye mu bidatunganye, bituma atabona Kanani kandi yari afite amasezerano. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira z'abanyabyaha. None wowe uriyita umuntu w'Imana ukita umukozi w'Imana kandi usambana. Nyamara bene abahungu ba Eli bari abahungu b'abatambyi, bari abahungu b'abapasitoro, reka ariko tubavuga, bari abahungu b'abatambyi bakora imirimo y'Uwiteka, ariko ngo bakayikora basambana, bakayikora banywa ibisindisha, bagakora imirimo y'Uwiteka ari abajura, ari abariganya, ari abanyangeso mbi. Bibiliya ikavuga ngo ibyo byose urabikora nka kwihorera, ukibwira yuko mpanywe nawe. Biravuga ngo ariko umunsi umwe Imana izabishira imbere yawe, imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Cyo kukubwira ko abantu bafite amahirwe yo gukira ari abantu badakurikiza imigambi y'ababi. Muri iyi minsi hari imigambi y'ababi. Muri iyi minsi hari abantu bari gukora ibyaha uko bashaka. Hari abantu bari kujya kuraguza bakagaruka no gusenga. Hari abantu bari gusambana bagakora imirimo y'Imana bakavuga n'ubutumwa. Hari abahanuzi bari gukora ibyaha bakanywa ibisindisha kandi bakiyita abahanuzi b'Uwiteka. Kandi mbabwire ko mu byaha byatumye Imana izinukwa abatambyi b'Abisiraheli harimo n'ibisindisha. Kuko Imana yari yababwiye ngo umuntu wese wegera akaza ahondi abanze yirinde ibisindisha. Bibiliya ikavuga ngo n'umuntu wifuza kuba umwepiskopi, ngira ngo murabizi uburyo ijambo ry'Imana ribivuga, riravuga ngo umuntu wese wifuza umurimo wo kuba umwepiskopi cyangwa se kuba umukuru w'itorero, uwo muntu aba ari umugabo, kandi umugabo ufite umugore umwe, kandi ikindi aba atanywa ibisindisha, kandi ikindi aba adakunda impiya. Ariko weho uvuga ute kuri umukuru w'itorero, kuri umupasitoro, kuri umuntu ukorera Imana, ariko unywa ibisindisha, ukunda ibisindisha, ndetse ufite abagore barenze umwe, ufite abagore barenze babiri, ariko nyamara ibyo urabikora, Imana ikakwihorera, ariko umunsi umwe izabishira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Kandi igihe kirageze ngo Imana ize yivangurire. Abantu barabivanze, ariko igihe kirageze ngo Imana ize ibivangure. Imana itugirire neza. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, niyicarane n'abakobanyi. Ariko ubana n'abakobanyi, ubana n'abatuka izina ry'Uwiteka, ubana n'abarozi,
ubana n'abatekamutwe, ubana n'abatubuzi bakora ibyaha binyuranye, bagenda mu murimo w'Imana nabi, warangiza nawe ukaguma kumva ko ukiri mu nzira y'Uwiteka. Nyamara Uwiteka aragushaka, nyamara Uwiteka arakuburiye ngo uhindukire bigishoboka. Imana itugirire neza. Bibiliya iravuga ngo bavuga ko bazi Imana, bavuga ko bazi Imana ariko imirimo bakora ikabihakana. Muri minsi abantu bavuga ko bazi Imana ni benshi. Kuri aya mashusho media, kuri izi kamera, baraza bakavuga ko bazi Imana ariko ugasanga yataye abagore, amaze gushaka abagore nka 5 kandi aracyavuga ko azi Imana, ko ari umukozi w'Imana. Ese ubwo ukorera Imana? Ese ugira ngo gukorera Imana ni akanwa, ni ukuvuga? Gukorera Imana ni imirimo, ni ibikorwa. Bavuga ko bazi Imana ariko imirimo bakora irabihakana. Ntabwo gukorera Imana ari ukuvuga, ntabwo ari aya magambo tuvuga kuri teri, aho uba, aho utuye, ibikorwa byawe nibyo byerekana ko uzi Imana, nibyo byerekana ko wakiye agakiza. Ndagira mbabwire ko agakiza ni imbuto, ntabwo agakiza ari ukuvuga, ni imbuto. Imbuto ufite aho ukorera akazi nizo zigaragaza ko wakiriye agakiza. Hahirwa, nashaka kukubwira umuntu ufite amahirwe yo kurokoka muri ibi bihe tugiyemo, dusohoyemo bikomeye, bigiye guhitana benshi, bigiye guhitana benshi. Ndagira nkubwire ko ni umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ni umuntu utifatanije n'abasambanyi muri iki gihe. Dore ubusambanyi bumaze kuba indengakamere, kugeza ubwo umubyeyi asigaye asambanya umwana yibyariye, kugeza ubwo umwana atinyuka nyina wamubyaye, kugeza ubwo ubusambanyi bukomeye, abantu bari gusambana bagasambana n'inyamaswa. Tugeze mu bihe bikomeye, ariko umuntu uzarokoka ninde? Ni umuntu udakurikiza iyi migambi y'ababi, ni umuntu udahagarara mu nzira z'abanyabyaha, ni umuntu utagendera mu businzi n'ubusambanyi. Uyu niwe uzarokoka, niwe ugiye kurokoka, niwe ugiye gukira. Imana itugirire neza. Ndagira mbabwire ko umwijima urabuditse, umwijima urabuditse. Imana itugirire neza. Ariko muri uyu mwijima ninde uzaka, ninde uzakira, ninde uzakira akaga gateye? Minsi mibije ninde uzayikira? Ni umuntu utari gukurikiza imigambi y'ababi. Uzakira ute kandi ukiri mu mwijima w'ubusambanyi? Uzakira ute ukigendera mu byaha, ugisebanya, kiri umunyamagambo, ukigendera mu matiku, ugikora ibyaha, utarizera Kristo ngo agukize, ukiri umupfumu, ukiri umurozi? Imana itugirire neza. Ubu abapfumu baje no mu nzu y'Imana. Twari tuzi ko abapfumu ari abo hanze, none no mu nzu y'Imana bajemo. Bigira abahanuzi ari abapfumu, bigira abahanuzi ari abarozi. Baza gutekenika mu nzu y'Uwiteka bashakamo indamu. Bibiliya yaravuze ngo icyo gihe Imana azabarinda. Bivuze ngo aza mu mirimo y'Imana arinda, agendana nk'Imana ye. Ariyo mpamvu agera mu murimo w'Imana agatekenika cyangwa se akabesha abantu. Ntababwira ubutumwa bwiza bubakiza, ahubwo akababwira ibibatera ubwoba, bibahahamura umutima, bitabakiza, bidakiza ubugingo bwabo. Ariko nje kukubwira ko umuntu ufite kurokoka ibyago bizatera iyi si ni umuntu utagendera mu migambi y'ababi. Imana itugirire neza. Ninde uzakira?
ninde uzabana n'Uwiteka ko isarura rigeze, ko nje kukubwira ko isarura rigeze. Ubu ko nje kukubwira ko isarura rigeze, Imana ije gusarura ibyayo. Isarura rirageze, isarura rirageze. Bibiliya ivuga ngo iki? Iravuga ngo umusaruzi nasarura niwe uzarobanura, amenye urukungu, amenye n'amasaka. Iki kibazo abigishwa bari bakibajije kubera ngo bari babonye umurima wamezemo urukungu kandi warabibwemo amasaka mazima. Ariko umwami arababwira ngo nimureke bikurane. Ndashimira Imana ko ari inyembabazi, kuba ukiriho, kuba uhumeka, kuba ugenda ugataha amahoro, ni ukubera imbabazi z'Uwiteka. Aravuga ngo nimureke bikurane kuko muranduye urukungu n'amasaka yaranduka, ariko nimubyihorere bikurane, nyir'umurima naza niwe uzabivangura, niwe uzamenya kubishyira mu ruhande rwabyo. Azafata amasaka yahunike mu kigega, afata urukungu arutwike. Ndagira ngo ubwire ko nyir'umurima azi kubivangura. Biravuze ngo iki? Iravuze ngo inzira y'abakiranutsi Uwiteka arayizi, ariko inzira y'ababizarimbuka. Izo nzira urimo y'irimbukiro wayivuyemo, ko igihe kigeze, ko igihe cy'isarura kigeze. Ese uzaba mu masaka cyangwa uzaba mu burukungu? Imana itugirire neza. Imana yarakwihoreye, uguma mu masaka mazima uri urukungu, uguma mu badiyakoni usambana. Irakwihorera, ntabwo yigaze kukoza isoni. Irakure kuvuga ubutumwa, urahanura kandi usambana. Irakureka ubu muvugabutumwa w'ibisindisha nka bene Eri ndetse na bene Roni. Wibuke ko Imana bene Roni yabatsinze ku gicaniro, bafite ibyotero byabo mu ntoki, bagiye ku gicaniro gutamba ibitambo. Imana ngo ibonye uwo muriro wabo isanga udashyitse, udakwiye, irangije ibatsinda aho ngaho n'amakanzu y'ubutambyi bayambaye. Ndashaka kukubwira ko kuba wambaye iyo kanzu y'ubutambyi ntabwo ari cyo kizagukiza. Ikizagukiza ni ukureka ibyaha, kizagukiza ni ukureka ibibi. Kuba wambaye iyo kanzu y'ubutambyi ntabwo ari cyo kizakurokora. Kuba wambaye iyo kanzu y'ubuhanuzi ntabwo ari cyo kizakurokora. Kuba wambaye iyo kanzu y'ubuvugabutumwa si cyo kizakurokora. Kuba wambaye iyo kanzu y'ubupasitoro ntabwo ari cyo kizakurokora. Ahubwo ikizagukiza, amahirwe azagukiza, nuko uyu munsi ukimara kumva ijwi ry'Uwiteka ntiwinangire umutima. Kizakurokora nuko uva mu migambi y'ababi, nuko uva mu byaha, nuko ugarukira Uwiteka, nuko ureka ibyaha ukagarukira Imana. Imana itugirire neza. Abafarisayo bagishije Yesu impaka, baramubaza ngo ariko byemewe ko umugabo yirukana umugore akazana undi? Yesu arangije arababaza ngo byanditse ngo iki mu mategeko ya Mose? Mwebwe mwasomye ngo iki ko mufite ibitabo by'amategeko? Barangije baramubwira ngo mu mategeko Mose yanditse ko umuntu azandika urwandiko
akaruhereza umugore ashaka gusenda, akamusenda akamwirukana akazana undi. Arangije Yesu arababwira ngo icyatumye iryo tegeko ryandikwa ni ukubera ko imitima yabo yari inangiye. Iryo tegeko ryandikiwe imitima yabo inangiye. None namwe ubu ngo musigaye mwaraziruye ibizira, ngo amadini yanyu yarabaziruye, musigaye ngo mukora ibyo mwishakiye, ngo kubera ko amadini yanyu yabaziruye yababwiye ko ntacyo bitwaye. Muranywa ibisindisha ngo amadini yarabibemereye. Murasambana mugakora divorce mukazana abandi bagore ngo mufite amadini yabaziruye. Ariko Yesu yavuze ngo iki? Abigishwa baramwegereye baramubwira ngo dusobanurire. Abafarisayo ko bakubajije biriya, twebwe tubwira uko bimeze neza. Arababwira ngo ndababwira ukuri yuko Imana yaremye abantu babiri, yaremye umugabo irema n'umugore. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'uwo bashakanye akaramata, akabana n'umugore w'akaramata, bakaba batakiri babiri ahubwo bakaba babaye umubiri umwe. Nicyo gituma icyo Imana yafatanije ntawe ukwiye kugitandukanya. Aravuga ngo umuntu wese ushatse uwasenzwe aba ari umusambanyi. None wowe kuri pasitoro hajya uwo washatse n'indi. Umuntu uzashaka uwasenzwe ni umusambanyi. Ntuzashingirwa uwasenze umugore, uwo ni umusambanyi. None weho harya uwawe waramusenze ubu ngubu ufite n'uwaheye. Ariko uracyita pasitoro, ubwo uri pasitoro koko? Ubwo uri pasitoro koko? Ubwo usezeranya abantu iki? Wowe wabasezeranya iki? Niyo mpamvu mubona ingo zasenyutse. Ubundi umuntu yagusezeranya nawe yarasenye ingo nk'eshanu, weho urwawe ukibwira ko rurabaho. Bivuze ngo umwuka afite wo gusenya ingo niwe akwaturaho, kuko nta mwuka w'Imana ukimubaho. Imana itugirire neza. Yesu aravuga ngo ibyiza ku muntu wananiwe urugo birashoboka ko umugore yagenda bitewe n'uko yumva ubuzima bwe adashaka kubana nawe, ariko utabigizemo uruhare. Niba agutaye akagenda, Yesu aravuze ngo weho ukwiye kuguma mu rugo, ukitwa ingaragu ukaguma mu rugo, ukageza igihe uwo mugore wawe azagarukira, ukamuha imbabazi mugasubirana, cyangwa se ukagumaho ugategereza Yesu ko azaza. Aho niho ufitiye amahirwe yo kubona ubugingo. Naho mureke kubesha abantu mw'abapasitoro mwe, mutababwiza ukuri, mugenda mwubaka ibinyoma. Ibyo binyoma byanyu mwubatse Imana ije kubisenya. Mugiye kubuyera mu b'inzererezi, mugiye kuba nk'abasazi, kubera ko mwacumuye ku Uwiteka, mugahindura amategeko y'Uwiteka ubusa. Niyo mpamvu Uwiteka nawe abavanyeho amaboko. Mugiye kuba nka Sawuli, mwuzura umwuka w'ibisazi. Imana itugirire neza. Birashoboka ko umugabo yakwirukana wa mugore we. Birashoboka ko yavuga ati singushaka. Ariko niba warakiriye Yesu, ushaka ubugingo buhoraho, Bibiliya iravuga ngo ugende ubigisha ubaziko iwanyu. Ibyiza kugira ngo uzabone ubugingo ni uko usubira iwanyu ukabigisha ubaziko, ukategereza impanda y'Imana, cyangwa wa mugabo wagira amahirwe akakugarukira. Biravuga ngo bazabagarukira, ntabwo ari mwe muzabagarukira.
birashoboka ko yakugarukira, ariko icyiza kiguhesha ubugingo ni uko usubira ukabigisha ubazikwa iwanyu. Ni Yesu wabivuze. Uzababwira ubutumwa butahuye n'ubwo Yesu yavuze, uwo ni umunyabinyoma. Uzababwiriza ubutumwa budahura n'ubwo Kristo yavuze, uwo ni umunyabinyoma, ni umubeshi. Ntimuzanamuha icumbi iwanyu, ntimuzanemera ibyo ababwira. Imana itugirire neza. Yohana yaravuze ngo uzababwiriza ubutumwa butahura n'ubwo Yesu yavuze, ntimuzamuhe n'icumbi, ntimuzamwakira iwanyu. Ariko umuntu arababwira ubutumwa bw'ibinyoma mukabwakira. Nyamara Yesu araje, nyamara aje kubivangura. Nababwiye ko igihe cy'isarura kigeze. Imana itugirire neza. None wowe umaze kuzana abagore bamaze kurenga 3, bamaze kurenga 5, uhora ukora divorce ngo bongera bagusezeranya, gutandukana bongera bagusezeranya, gutandukana bongera ugusezeranya, ari wowe n'ugusezeranya mwese muri bamwe, mwese mwapfuye muhagaze. Imana itugirire neza. Bibiliya yavuze ngo ugaragara kuriho, uragaragara kuriho ariko uri intumbi. Ugaragara kuriho, abantu bakubona mu ikoti uriho ariko uri intumbi. Urara muri rogi, urara usambana, wombokera mu ngo z'abapfakazi, urara mu kabari, wiyoberanya, wiyita umukozi w'Imana utari we. Ndagira mbabwire ko ubugingo burahenze. Ibindi byose mu isi wabibona, ariko ubugingo birasaba kuburwanira. Ijambo ry'Imana, Yuda yanditse urwandiko, ni urwandiko rumwe uzarusoma yanditse. Yaravuze ngo bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, niyumvisemo ko maswe kubahugura kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera. Abera twahawe rimwe, ariko bikazageza iteka ryose. Abera twahawe rimwe, aravuga ngo kuko muri mwe harimo abaseseyemo rwihishwa, muri mwe harimo abaseseye rwihishwa. Icyambere, abo bantu ntibubaha Imana. None urimo uraririmba, uri muri korari uraririmba, ariko ntiwubaha Imana, waseseyemo. Ariko igihe kirageze ngo urukungu ruve mu masaka. Abo ntibubaha Imana, abo ntibubaha Imana. Yemwe ngo bahindura ubuntu bw'Imana isoni nke, bahindura ubuntu bw'Imana isoni nke. Bihakana Yesu Kristo ari we databuja n'umwami wacu, baramwihakana. Imana itugirire neza. Ndagira nkubwire ko agakiza ni icyo duhabwa rimwe, ariko dusigarana intambara yo kukarwanira. Agakiza ni ukukarwanira. Imana itugirire neza. Pawulo yaravuze ngo ntimurageraho muvusha amaraso, murwanya ibyaha. Imana idufashe. Ariko wowe ngo barakubwiye ngo ikihari. Imana itugirire neza. Bakubwiye ko agakiza ari ugupfa kugahabwa, ni ukukarwanira, ni ubuntu tugahabwa ku buntu, ariko dusigara mu ntambara. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo nge ndimo ndaterana ibipfunsi ariko ntabwo musha, ndimo ndasiganwa ariko si nk'utazi yonjya.
aravuga ngo ndamarana ngo mfate icyo Kristo yampatiye. Aravuga ngo kandi nubwo mutakimbonana mu ntoki ariko nzi neza, siga ibiri inyuma nkasingira ibiri imbere, siga ibiri inyuma nkasingira ibiri imbere. None wowe wasize iki? uraririmba ariko ukigendana n'ubusinzi n'ubusambanyi. Ni iki wasize kugira ngo usingire icyo Kristo yagufatiye? Imana itugirire neza. Ariko uyu munsi nje kukubwira ko igihe cy'isarura kigeze. Igihe cy'isarura kirageze. Igihe cy'isarura kirageze. Imana itugirire neza. Imana ije gusarura ibyayo. Imana ije gusarura ibyayo. Icyama ukabyumva ukaba maso ukiyeza. Icyama ukabyumva ukitunganya. Icyama ukabyumva uyu munsi ukabyumva muvandimwe. Icyama ukabyumva ukava mu biburimo ukiyeza kuko igihe kirageze. Icyama ukabyumva, icyama ukabyumva. Uzi ubwenge niyegera Imana yezwe kuko igihe cy'isarura kirageze. Imana ije gusarura ibyeze ndetse n'ibiteze. Ngende mu bantu bagiye bakora imirimo y'ubuhinzi igihe cyo gusarura amasaka iyo cyabaga kigeze. Amasaka yeze, iyo yabaga yeze habaga harasigayemo yanze kwera, twayatemeraga hamwe. Ayateze ntiyaturebaga, twebwe icyo twarebaga nuko igihe cy'isarura kigeze. Imana ije gusarura ibyeze n'ibiteze. Se murumva ibiteze bizajya he? Ibiteze bizajya he? Nirwo rwa rukungu Yesu yavuze nyir'umurima azarobanura, kuko urukungu iyo ruri mu masaka ruguma uko, ntabwo rujya, nta mbuto ruba rufite. Cyakora ruba rufite amababi rutoshye. Nawe uri ikiduhagira uratoshe. Ni amababi gusa ariko nta mbuto zihari. Urebye amababi agira ngo uzavamo umuntu muzima. Urebye amababi agira ngo uri umukozi w'Imana. Urebye amababi ndagira ngo ubwire ko izo mpano ufite zigereranwa no kwihisha. Ndagira ngo ubwire ko nawe imirindi y'Uwiteka iraje, ugiye kuyumva mu gihe gito. Bajya kwihisha, ariko aho bihishe ngo babonye ko bambaye ubusa, bamanura ibibabi by'imitini ngo barabidodadoda bari byo bambara. Aya mababi agereranwa n'impano. Impano ufite nizo zigeranwa n'aya mababi. Nawe widodadodeyeho amababi. Bantu bazi ko uri umuhanuzi w'Imana kubera amababi, ariko nta mbuto ufite. Nta mbuto ufite, wataye urugo rwawe, wagiye kuba inzererezi, wagiye kuba mayibobo. Ariko aho uri abantu kubera amababi ntibabona ubumayibobo ufite. Babona amababi bakagira ngo uri umukozi w'Imana. Amababi babona ubuhanuzi uhanura bakagira ngo uri umuhanuzi w'Imana kubera ayo mababi. Iyo uri mudiyakona babona amababi bakagira ngo uri umukozi w'Imana. Iyo wambaye ikote, wambaye umusaraba witwa pastor, babona amababi bakagira ngo uri umukozi w'Imana. Ariko igihe cy'isarura kirageze. Ibyeze n'ibiteze Uwiteka aje kubisarura. Icyama ukabyumva ukagarukira Uwiteka akagukiza.
hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Umuntu ufite amahirwe yo gukira akaga kagiye gutera, ko nta hantu ufite uzahungira keretse ku Uwiteka wenyine niho hari ubuhungiro. Keretse ku Uwiteka. Dawidi yaravuze muri Zaburi, yavuze ngo yaravuze ngo iyaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu, igihe abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri tukiri bazima. Niki cyatumye Dawidi arokoka n'ubwoko bwe? Nuko babaye mu ruhande rw'Uwiteka. Haravuga ngo nyamara isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu. Aravuga ngo ariko Uwiteka himbazwe utaradutanze ku muhigo w'amenyo yabo. Ni bande Uwiteka agiye kurinda ntabatange? Ni bande Uwiteka agiye kurinda? Ni abantu batari gukurikiza imigambi y'ababi, batari kugendera mu nzira z'abanyabyaha, batari kwicarana n'abakobanyi. Aho ngaho uri muri Amerika, Imana irashaka ko ugendera mu mategeko y'Uwiteka. Amategeko yakaba ariyo wibwira ku manywa na nijoro. Aho uri muri Afurika, aho uri muri Aziya, Imana irashaka kugendera mu mategeko yayo, akaba ariyo wibwira ku manywa na nijoro. Biravuze ngo uwo muntu azahwana n'igiti gitewe ku mazi, cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo, kandi ngo ibibabi byacyo ntibyuma. Icyo azakora kizamubera cyiza. Ndagira ngo ubwire ko akaga kagiye gutera isi. Uzagakizwa nande? Uzagakizwa n'iki? Uzagakizwa no gukiranuka. Uzagakizwa nuko utakigendera mu nzira z'abanyabyaha. Ariko Imana yabwiye ngo iki Kayini? Kayini yari amaze kwica murumuna wa Abeli, arangije ngo yigira umuntu mwiza. Nawe wisha abantu warabamaze, ariko wigira umuntu mwiza. Kwica si ugufata inkota gusa ngo usogote umuntu, uretse ko n'inkota warayifashe, ariko n'amagambo ufite yonyine yishe benshi. Abantu warabamaze, magambo yawe aryana nk'umwambi, ariko uriyoberanya ukigira umuntu w'Imana. Uteranya abavandimwe, abantu banganye ku bwawe, imiryango warayitatanije, itorero wariciyemo ibice, abavandimwe warabahanganishije wabaciyemo ibice. Wabaye umunyabinyoma, wiri gusebya mwene se ukabeshera mwene nyoko, ukibwira ko ahari Uwiteka atakuza, atazi ibyo ukora. Ariko Kayini ngo ariyoberanya yigira umuntu mwiza, kandi amaze kwica murumuna wa Abeli. Nyamara ndashaka kukubwira ko Imana yarahiye iravuga ngo umuntu uzamena amaraso y'undi muntu azaba ikivume, azaba ikivume, azaba inzererezi. Nibyo byabaye kuri Kayini. Kayini ngo yigira umuntu mwiza, yigira umuntu wigira umutagatifu. Birangira ngo Imana imubajije ngo murumuna wawe arihe? Aravuga ngo ntabwo aho ari mpazi, sindi umurinzi we. Nawe uriyoberanya ukigira mwiza, ukigira umuntu w'Imana, ariko Imana izi inzira yawe. Inzira y'abakiranutsi Uwiteka arayizi, kandi inzira y'abanyabyaha izarimbuka. Imana iramubaza ngo Abeli arihe? Ngo ntabwo ndi umurinzi we. Imana iramubwira ngo dore
kandi mbere Imana yamubwiye atarica murumuna we, iramubwira ngo dore ibyaha birimo biritugatuga, biri ku mutima wawe niho byuzuye, ariko wari ukwiye kubitegeka. Kayini ntiyumvira ijwi ry'Uwiteka, ntiyumva amagambo y'Imana ngo yihane. Nawe ibyo byaha biri mu mutima wawe ni wowe bishaka, ariko ukwiye kubitegeka. Ukwiye kubitegeka, n'ukwiye kubitegeka. Kayini arangiza yishe murumuna we, Imana iramubwira ngo ubaye ikivume, ubaye ikivume, ubaye inzererezi. Kayini aba ikivume kandi yari yaburiwe. None nashatse kukubwira ko uraburiwe nawe uyu munsi. Nutihana ugiye kuba ikivume, nutihana ngo ureke ibibi ugiye kuba ikivume, nutihana ngo ureke ibibi ugiye kuba ikivume. Bibiliya avuga ngo mu minsi y'imperuka abantu bazaba ari indashima, bazaba batarabera, bazaba bafite ishusho yo kwera, bahakana imbaraga z'agakiza. Imana itugirire neza. Nawe ufite ishusho yo kwera ariko uhakana imbaraga z'agakiza, uhakana imbaraga z'agakiza. None nawe ugiye kuba ikivume kuko wanze kwihana ngo ureke ibibi. Ndetse ngo Yesu aravuze ngo mu minsi y'imperuka hazaduka abahanuzi n'abahanura ibinyoma, yemwe ngo bazitwaza ibimenyetso by'ibinyoma, n'ibimenyetso by'ibinyoma bazabyitwaza, kandi bazayobya benshi. Muzajya mubabona bafite ibimenyetso by'ibinyoma, muzababona. Ariko Yesu avuga ngo iki? Aravuga ngo ariko uwihangana akageza imperuka azakizwa. Imana ibagirire neza, Imana ibagirire neza. Narinje kubabwira ngo igihe cy'isarura kirageze. Imana ije gusarura ibyeze n'ibiteze. Iyaba wari uzi ubwenge wakwegereye Imana ukezwa. Va mu byaha ugarukira Uwiteka, arakugirira imbabazi. Hari wenda nawe uzaboneke mu Uwiteka yishimira. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibiteho. Amen. Amen. Imana iguha umugisha kandi nawe Imana ikwiteho, ikugirire neza ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo utugejejeho. Joseph, turagushimiye. Murakoze cyane. Hari ijambo uvuze ngo usorejeho ngo Imana igiye gusarura ibyeze n'ibiteze. Abantu ariko hari aho watanze urugero rw'ukuntu uri umuhinzi nawe, abantu bajyaga bibaza kubona bati se Imana yinjije ku buryo ushobora kuza igasarura ibyeze igasarura n'ibiteze? Ubwo nyine ngo nabibasobanurire babyumvise. Iyo bivuze ibyeze ibiteze ni ukuvuga ngo ni baribuka ku bwa Nowa. Baribuka ku bwa Nowa ko Imana ijya kugira ngo irimbure isi, irimbuze umwuzure, yabanje kuvuza impanda ibwira Nowa iti genda ubabwire. Noneho Imana ibonye banze kumva, ibwira Nowa ngo wewe ibarize inkuge uhungiremo. Bivuze ngo icyo gihe Imana yari ije kwisarurira. Yego. Irangije abantu banze kumva bararimbutse, abantu barabizi. Yaba ari impanda nawe uri kuvuza? Nanjye ndimo ndavuza impanda. Bivuze ngo rero ibyeze n'ibiteze icyo bivuze ni uko hari abageni bagiye gutaha bejejwe batunganye bagahabwa ubugingo. Hariho n'abagiye gupfa barimbuke. Nibabyumve neza, basobanukirwe mu Kinyarwanda cyumvikana. Harimo bivuze ngo hari abantu bagiye gutaha bahabwa ubugingo, hari n'abagiye gupfa ariko barimbutse. Ibyo nibyo biteze, kuko kwera k'ubwoko bw'Imana ni ugukizwa, ni ukugira imbuto z'agakiza.
yego ariko imana isanze nta mbuto bafite. Bibaye nko mu gihe cya bene Eri, imana yamaze kubona ko bene Eri ngo bakabije gukora ibyaha, imana iravuga ngo nzabica. Barapfa, bararimbuka, ariko muri iyo ntambara hagendeyemo n'abantu b'Imana muri urwo rugamba, ariko ab'Imana babona ubugingo, abanyabyaha bararimbuka. Imana rero ibaha ubwenge, musobanukirwa ibi kugira ngo mutazarimbuka mu banyabyaha mwaraburiwe. Imana ibaha umugisha. nawe Imana igumisha. Reka twende no ku musozo w'ubutumwa bw'uyu munsi, ariko kandi birashoboka yuko hari icyo wakwifuza kuvugisha umukozi w'Imana umaze kutugezaho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Wakwifuza ko musengana, hari ibyo wumva bigucira urubanza, wakwifuza kwatura, ari hano kugira ngo agufashe kandi icyo Imana yamuhamagariye. Reka tumusabe aduhe nimero za telefone nanyiza asenge n'Imana. Nimero yanjye ni 078 23 6 6 5 3 Imana ibaha umugisha. Mana data wa twese, turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye ko ubanye natwe muri uyu mwanya. Humugisha umuntu wese ukurikiranye iki kiganiro cy'ubutumwa bwiza, kandi Mwami, kuko ijambo ryawe ari inkota icyaye amugi yombi, ibaga igahinguranya igatandukanya umubiri n'umusokoro, maze buri wese iri jambo rimutunganye, kandi umwuka wera Mwami nk'umufasha yemeza, akaba ari we wemeza abantu ibyaha kugira ngo bihane. Mwuka wera iri jambo arikoreshe kugira ngo abantu bakizwe. Mwuka wera turamutumye kugira ngo agere ku bantu bose bumvishe ubu butumwa, maze ukomeze kutugirira neza no kudukoresha iby'ubutwari mu murimo wawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana iguhe umugisha. Amen.